Nongeye kubatuza cyane mwese mu kicana first MODERI Rwanda TV. Uyu munsi mbazaniye indi video ya MODERI z'Amaribaya, MODERI nziza cyane, MODERI zikunzwe, MODERI zigezweho. Ubwira ati na video yanjye nimba wayishimiye, kora like, kora subscribe, ukore na share, kugira muri comment hasi ushyireho igitekerezo mbwira uko wayibonye. Mubwira ngo ni Veris MODERI Rwanda TV, ndabakunda cyane ku muziri video nateguriye. Kugira ngo ukomeze rero video naguteguriye, MODERI ziracyaza imwe ku yindi, kandi video ni buri munsi. Uyu munsi uzambara video nkubwira ati kora like niba video wayishimiye, karobotara kwa subscribe wayikora, nkubwira kandi ibyo byose turabyikorera.
wakoze cyane kunkurikirana ndagushimiye Reverse Modern Rwanda TV kumbwira ati byiza biracyaza na ejo umuzindi modeli nzabereka mbabwira ati namwe b'amasomo muri icyo cyumweru tugiyemo ndabasohorera amasomo agiye atandukanye mwitegure amasomo mashyashya maze mwige